Urashaka gatanya? Cyane rwose. Kuko ngezaho numva ndambiwe ntazi. Uje uze kusaba imbabazi njyewe? Unzaniye miliyoni yanjye n'igice? Vuga ibikuzanye. Naje gusaba imbabazi. Nabyumvise ari? Nusubaze impaye. Sekibi, sekibi we, waramemukiye. Yeah, nabazi ngo baraduhimye ngo tugire tubane. Tugire tubane. Noneho, ibyo kujya se kwa mupfumu, ibyo kuba kwa mupfumu waba biretseho gato. Mva tuba tubiretse. Noneho uretse nkwereke. Shaka ukuntu basi wa utwashaka. Ibyo byawe rero, byose ariko si munyu mwinshi. Munyu mwinshi? Wariye ibirayi. Ese ko mbona wicecekeye nta kintu umbwira. Impapuro warazisinye cyangwa ntabwo bisinye? Umva nazisinye. Nazisinye rwose, divorce nayemeye. Yes, ugize neza cyane kubyemera. Ubwo rero bisobanuye ko utakiri umugore wanjye. Wabyumvise? Cyane rwose. Ntabwo ukiri umugore wanjye, uhereye none ufate ibintu byawe byose biri muri iyi nzu ubitware. Ibindi ni ukurindira urukiko. Okay, ntubigireho ikibazo rwose. Ndabifata ngende. Mfite ahantu mva, ntuhangayike, mfite ahantu ngiye kujya kandi nkabaho neza nishimye mva, kandi po uzanyifuza. Ariko wabura ubwenge. Ubwo se ahantu ugiye kujya wishimye ni hehe? Ku buryo ndi kubona ufite fiyeri cyane ni hehe? Nase ugira ngo ahantu ho kwishimira bisaba ngo inzu nziza, intebe nziza, ibiki? N'ahantu wumva umutima wawe ubohoke, wumva wishimye. Urumva aho hantu kwa hasa kose harakunezeza. Njyewe rero ndahafite rwose, ntuhangayike kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo kugenda ngo mvemo aha ngaha. Umva ndaje tupange neza rwose ngende. Erega nanjye ndashaka kubaho wishimye. Nanjye ndashaka kubaho mu munezero wishimye. Ubwo rero wagize neza. Ubwo rero nizere ko ndi buze kugaruka nsanga ibintu byose ibyo byose babitwaye. Ntugire ikibazo rwose cyane. Kandi ikindi n'umwana umutware. Urumva? Sumva namugusigira. Umushyire se. Si umubyara. Urumva? Umushyire se umubyara. Uriya mwana atazicwa n'inzara. Undi ntuwe simugiriye. Ntazimugirira se. Ntazimugirira. Uriya mwana ubundi nawe umubabaje. Nawe unteye ikibazo. Nasi ko udashaka kumusigana ukamubyara umutware. Yaza kuba ari uwanjye. Kandi umwana ungana kure ntabwo namuvana kuri nyina. Aracyari mutoya. Akeneye kukonka. Urumva? Yewe, izo mumugiriye rwose. Ntazimugirira. Njye ntabwo ndi umubyeyi gito. Urumva? Ngo yaba atacyo nkumugumanye. Yes, namugumana. Ubishaka ariko. Tumva uri umugabo mwiza da. Urumva se ntabwo ubizi? Ndabizi ariko ntabwo ngukira umugabo wanjye. Nuko rero ubwo ibyawe biri muri inzu bisohore ugende. Ibindi wifuza uzabikorerwa n'urukiko. Tumvikanye? Okay, nta kibazo. Ahubwo ndagira ngo bisohore nkiri hano nkinge inzu yanjye. Nikuri aka kanya se wishinyira umunyamahanga ku buryo wumva ko nibyo iyo abantu batagifite ikindi kintu bahuriyeho. Ni iki si ukubona ngiye kuranga mu inzu? Fata imyenda yawe, fata ibindi bintu byawe ugende nyine ubitware nkiri hano nkinge. Nitondeshe ndaba mbikora. Urindiriye iki? Urindiriye iki? Ndashaka kumaza kuruhuka. Ntabwo wishimye se ko ibibazo birangiye? Oya rwose ndishimye kuko nawe ngiye nta kibazo. Nuko rero genda ufate ibintu byawe hariya ubundi dusohokane nkinge inzu yanjye. Oya mva ntushireho pressure, ndaje mbikore nitonze rwose, sibyo? None se cyarindiriye iki nyine? Ure cyarindiriye. Okay, noneho niba uri kwihuta genda urifate ubinzingire. Ntamubwiye ngo ngenza gake mbikore. Hari ikindi? Ntawe nyiri umugore wawe, ngenza gake rero ndabisinganye cyane. Kumva kwihuta ubinkorere rwose nabyo nta kibazo byamfasha. Mbese nkirirwa akazi? Ngaho genda nintangizo ndafunga. Hari ikindi? Urafunga sinzi utakibamo? Urayifunga ifunguzo nzibone? None nkore iki? Ndi kukubwira ngo ngenza gake. Niba udashoboye kundindira
mbahita mbona yawe genza gake mbikore neza nitonze ubundi tsohoke kwa mahoro hari kindi nusubira gukora iki undi uwe iki ndacyari ku relaxa reka banze ndabizinge mutaku reka kugusa ku genda bizinge vuba vuba ndabizinge nitonze numva ndi kugutinza uzufashe hari kindi Kizima nakuzinga kagenda. Zinga vuba vuba. Ndavanga ugiye nawe. Ariko cyambwira abantu giye akunejeje guteye ibyishimo bingana gutyo. Aha, rega hamaya mahoro. Kandi ariko uzanyifuze rega. Nagasana zagufasha. Uzafasha nyine. Ese. Sha sinzi kabisa ibintu kuvuga pe. Ndikubwira ngo ubu yanyirukanye twatandukanye byarangiye. Ubu ngiye kuzana imyenda. Ngiye kuzana imyenda tubangana kundi pe umva bya umva byarangiye noneho ntabyo gusaba imbabazi ntabyiki nge na Paul umva do twatandukanye oye yes ibyo gutandukana nibyo kandi urabizi ko nabyishimiye pe urabizi ko byanshimije n'iryo joro nkaryama neza ariko nanone ndi kwibaza cha ndabona ibyo kuza hano bitashoboka umva se byakunda none se najya hehe handi kubizi he nako byashoboka uyobewe ariko se wowe ni wasanze ndi gusoma ndi gusoma mu Rwanda ko ari banyohereje rwa priya hari cyo twabahangaha baramaye priya vrumbe ibyo bintu byashoboka mane yange nako byashoboka kabisa baduhaye priya ave ntibibo sinzi kabisa kandi nta mafaranga mfite nta natanu mfite kabisa none brega ntanye ko nta mafaranga mfite ngiye ubwo ngiye se ko nta kundi ngiye nemeye kujya kuba kwa mupfumu Je baba we. Cyana tanufite kabisa. Sinakubeshye dore ni telefone nashize ku isoko. Ndacyategereje ko bamamagara bakayiza. Nise biragenda te ko pore twatandukanye n'ubunange kuzana imyenda n'uka. None se reka nkubase. Ubundi Poro. Si wambwiye ko Poro ari konte mufatanyije? Yee. Irahari. None se wagiye kureba ko nta dufaranga dusigaye. Shabyihari. Umva. Habe yose yamazeho. Nta natana ariho. Se nari kubona atari umutwe gutya nzi nari kubona yakuyeho kare. Ibyo urumva bishoboka. Nukuri he umva. Konte mukayisiga zero. Kuko mana yanjye umva uriya mugabo. Nta n'ibihumbi icumi wabona. Habe yose. Tujye muri mu gashambure hete kare k'ibihumbi icumi. Uri kubona byanshanse ukagira ni iki. Nagiye kureba nsanga umva yose yakuyeho kumbe manzi yaraziri ibingibi narimo gupanga yakuragaho wambwira ko ari rwaho ibyo mu rugo n'iki nuko nyine nkabona ko ari kuyaho kurakura ngo nanditswe bizagenda gutya byose mvi ko nanatana ari mubwire pe reka utandukane na Paul yaramaze kugutakariza icyizere ibaza aho umuntu w'umukire nk'uriya ajya kuri banki konta kayisiga zero sha yaramaze kugutakariza icyizere kabisa umva nyine yanyinye imitwe rwose umva yakuyeho nabitekereje nyine tukirimo gutandukana tuvuga se amafaranga njye kuri yansanga umva hariho zero okay dore n'ikindi rero donese niba yarakwirukanye wagiye kumusaba impamba sugara himere sara atayigwaze poporo yowe ko bafite amafaranga ura ugiye kugenda neza neza nta n'ikintu ufite kwamugane nibyo yes kenda wowe umubwiye ati nta hantu ho kujya mfite nkeneye amafaranga kujya nanjye ntangire kuba ku buzima umubwiye ati nshobora no kugenda nkajya gucuruza urebe ko yaguhangaye hanyuma amafaranga yaguha niyo twatangira tugirute twuba ku buzima nanjye nabangize amahirwe yo kujya kuba ku mupfumu usa umuntu uhora se kuri imiti agira ute urumva ibyo sinajya nsinzira ya nibyo ahubwo ibyo bitekerezo ni iki kandi ndi mubwiye byibuze mira ati rwose ngo twabanye nabi nubwo byagenze gutya iyo umugabo yirukanye umugore njyewe uko mbizi mu mategeko ni uko umugabo agomba guha impamba umugore si byo
hanyuma umugore akimanukira nibyo niba utari ibyo nibyo rwose shakubanga dodo nsigaje iminsi ingahe hano sinkagenda hano ntabwo byashoboka ariko se ntihuta ikindi nibutse mama Joana y'amafaranga bite yaguhaye amafaranga yarayamaye none se kuki dufite ibintu bibazo ahubwo yaraguhaye uzi ko byibutse di yababa we nyine yazane tugiye gukodesha ahandi cyangwa twishyura ahangaha wajya ureka gushinyagurira umuntu koko amafaranga yarayamaye ntakubeshye pe kugeza ubu nta n'igiceri cy'ijana oya se kandi uretse wayashyizeho kano kanya ariko ahubwo uzi ko nanzi ko atarayaguhereza amafaranga yarayamaye rwose nanjye ngira ute mfata umwana wenda mumuha rwose ubu ngubu mama Joana umuntu w'umukanya n'umukanya twavuganaga ariko umbwiye ati nta kibazo mfite ndamubwira nta kibazo ndonya ndamubwiye ati komeza ubike ikibanga miliyoni n'igice none se dufite ikibazo cy'amafaranga ufite amafaranga umva se mubwiye ukuntu byagenze ntabwo wibuka igihe nitabaga ribu ntabwo ubyibuka ugasigara ufite ubwoba urabizi ko nagezeyo ndabyibuka neza cyane kandi waje umbwira ko nta kibazo nyine wasanze uramwira reka nkubwire basanze nta kibazo mfite pe ndabisobanura neza uribuka ko nanakubwiye ko ari moto y'abandi bagiraga igihe banshinjaga urabizi ko naje tugakora bisanzwe nta kibazo nuko nanze kubikubwira muri ino minsi urumva kugira ngo nagufatanya n'ibibazo urimo we na Paul ariko nyiri ya moto yajyanye umva ibyangombwa byose ajyana ibimenyetso byose by'iyo moto ribu irongera intumaho ngeze kuri ribu barambye ati ibi urabihakana umva nta kuntu nawe kubigenza pe ibimenyetso byari bihari ndabyemera ni ukuvuga ngo none ribu irangije irambye ati hari ukugira ute hari ukuriha moto y'abandi kandi nshyashya cyangwa se ukagira ute ugafungwa nase sheri tuvugisha ukuri ubu koko wandutisha amafaranga oya nafashe ya mafaranga yose ngira ute ndayatanga moto nshyashya ibagiye nase umujura kuko wari warayibye reka njye nkubwire pe ntakubeshye sha moto narayiriye ni njye wayiriye pe nakuti wo narayiriye pe urabizi ko nakubwiye ko ngomba kujya nkubwiza uko buryo iyo abantu bagiye kubana urumva nk'umugore n'umugabo bagomba kubwizanya ukuri sibyo kuko nshobora kukubeshya ugasanga wabimenya ko nibye moto tukaba twashwana ariko ibyiza ni ukuri icyatagira ni ukumva narayiriye kabisa moto nashaka nyine ubu nta n'atanu mama Joana we twarakiranutse pe none se iyo wayikubwira ntayo ifite byari bugende gute uko nari gufungwa nyine hari ukuntu buriya hari ukuntu ibintu biza umuntu akabigiriramo amahirwe iyo ntaza kubona ari amafaranga nari gufungwa umva wereka umfata nabi ni ibintu byarangiye ni amateka ntabwo nanzi kubona kwiye hakunitse byose wenda ko byarangiye ye baba we ubungubu njyewe sinzi ukuntu nabikubwira ibintu byo kwiba byari bya kera uyari kuki uri utangiye kundebera mu bintu bya kera byarangiye byararangiye burya wamvanaga ku muhanda nta moto mfite unzana ahangaha moto ahubwo dupange ngo tubigenze gute mwese mpurugunamo ayo mafaranga biragenda bite ahubwo ujya mu rugo nonaha sibyo aguha ayo mafaranga hanyuma twongere dutangire gusa iyo mpungiye iramboje sheri umbabare rwose pe ni ukuri ndi gukubwira kandi ndabizi ukunda ukuri ntabwo wanziza kumubwije ukuri sibyo mva akajya kubizana rero nasanga hari uko twagenze saa yawe ariko warayanjye nshyi ugewe deho miliyoni n'igice aya mafaranga agomba kuguma kuri konti yanjye mupfumu ntagomba kumenya ko nyafite nyabike nimbona bikomeye mupfumu amindutse
nzajya nzashaka ubundi buzima. Naramutse. Meze. Nsaba ndagukanze se. Cyane. Pote. Meze neza. Ntabwo mvuze ko utitonda ariko wakabije noneho makuruse mbese sinkubangamiye nime ngakumbuye nakoze kugira ngo udushya buri munsi reka aka kanya se yego ahandi meze neza nari dosiye mbona ari danje ibyo ntibisanzwe mu kazi none se byamvuze ko ngo kumbuye iwawe ngo umeze ute ushaka n'amafumbura nako tukiri mu kazi kamwe mu muryango n'undi turagiye mu mutwe se nabonaga hari ukuntu bimeze ntabwo byari nabi ariko nanjye nagombaga kugira ko nshyiraho dore ko ufite n'umusatsi mwiza cyane narakoze sekretari uza kutuhuza hariya se ako wagiye ureka uziko turi mu kazi ariko uziko basi ari muri biro ibaze najya abona ansanze iwawe agusanze iwanjye mu masaha y'akazi abantu bakora mese ntabwo ari byiza ariko none cya kimwe cyose bite biriya sose twabishoje we twanabishoje we nta n'icyo tukibitekerezaho wese bibera bizi cyane se nuko bisuwa bizi cyane ntabwo ni byiza ariko shaka uyu munsi nyine narinje kukubwira ibyambayeho nijoro ubaye iki arahe nabi cyane uteze nabayazana se si wowe si ko ugiye kuzatuma nanjye niyumva nabi oya mama jo ndagukunda ni ukuri kugeza ubwo ariko nanjye nagubwe ntagumwa ngabine ntagumwa ngo gusa ntangajuma nakorana nawe kuko pe afite undi muntu nkunda kandi urabikubwiye urabimbwiye ariko cumi n'izamba ngeze hari ahandi ho kubura n'ibitoki kubera we mu madona uzi ibintu byambaye hejuru ijoro sinigeze ngoheka nagiye kubona mbona burakeye mbese nyine naraye bimwe bavuga ngo ni ukurara rwa ntambi gutekereza sinigeze mbona umwanya wanjye wo kuba natuza ngo nsinzire n'ukuri igihe cyose aba ari wowe nk'ubu ngubu hariya kuhicara umwanya numvise binaniye ndavuga ngo reka njye kukugera iruhande nibura niyo nakubona jya mu kazi ariko ibintu byawe jya mu kazi wambabariye tumukoresha polo ntadusange naza se we nakunda se cyangwa ntiyakunze we ariko ntabwo yakundiye mu kazi mbabarira ni ukuri si madona wambabariye ushaka ni ukuri umva uri kunsaba ikintu ntafite pe ntabwo nyijire nararutanze Se chibi way, warame muchie.